ari amasezerano ntabwo yarakwiye ntabwo nyemera biyarimo bavugagaho ni bimwe bakavuga ku buryo butandukanye ntabwo rero nange nyemera ntabwo nyemera kubera ko bisa naho harimo akantu katumvikana neza wakwita bajya babyita ryango ni kata kwa ku Bwongereza ni igihugu kinini ni igihugu gifite ubukungu buruta ubw'u Rwanda ntabwo bunaniwe kwakira impunzi no kuzitunga nubwo ubu ngubu ngo twigira ubuntu ariko si ubusa kuko burya ikintu kitwa inyito kirakomeye abantu bajya bakitondera biba bivuga ngo abantu bigira ubuntu ariko ugasanga cyagiye wigiraga Minerval nibwo waruhendukiye kuruta ubu wigira ubuntu ariko muri rusange noneho ntaga abanyarwanda dufite imibereho myiza nyuma y'imyaka itanu bazaba bamaze kororoka hari abazabyarana n'abenegihugu b'abanyarwanda hari abazabyarana na bene wabo hari abazabyarana n'abandi banyamahanga bari mu gihugu ko dufite n'abandi benshi uwo wose ni umutwaro leta ije kwikorera ku biro no kubigaragara n'ubundi nyine ni icuruzwa ry'abantu harimo inyungu zumvikana ko u Rwanda rushobora kuba rukeneye muri abo bantu Juti bakunze bimbarutsa demokarasi reka nongere kubifuriza kugira ibihe byiza mu bice murimo bitandukanye mu Rwanda hanze y'u Rwanda bwo ndavuga diaspora ni intara ya gatandatu y'u Rwanda ndetse ni intara enye zo mu Rwanda n'umujyi wa Kigali mwese tubaye ikaze kimwe nabumva ururimi rw'ikinyarwanda uyu munsi rero uko muri kubibona kuri kamera y'imbarutsa demokarasi turi kumwe n'umusore twari turi kumwe ejo bundi ariko kubanza kutwibwira ngo ni muntu ki hari byinshi yadusobanuriye hari na benshi mwatubwiye mu muzani tuganireze uyu munsi rero twamuzanye kugira ngo tuganire uyu munsi hari icyo turi buze kuganira turaje tukibabwire ariko reka tubanze twakire Jean Paul Habineza ku mbarutsa ya demokarasi nanone murakoze nishimiye kugaruka ndatekereza ko abantu bamaze kumenya ariko n'abataramenya wenda se kubera ko burya televiziyo ni nk'ikira abakiriya bagenda baza buri munsi kuko nibivaho ndi Habineza Jean Paul wavukiye mu karere ka Rusizi wize ibijyanye n'ubumenyi n'imyigishirize by'iyobokamana muri kaminuza nkiga nibijyanye n'uburezi nkaba ndi n'umwubatsi mpuzamahanga w'amahoro hari n'icyo ntavuze ubushize buriya ndi n'impuguke ku burere umuco n'imibanire mwamwumvise rero ibyo byose akarenzaho no kuvugira abanyarwanda nkuko yabyifuje kubikora mu bihe byatambutse ngo ajye mu nteko nshinga amategeko akaza kugira impamvu nyinshi zimugonga ari nazo twaganiriyeho akatubwira n'icyo yasesenguye ubwe bitewe n'ibitekerezo bagiye bamuha agafata imyanzuro igiye itandukanye ari nayo izamufasha mu mwaka uzakurikiraho kugira ngo noneho yige agende yiyamamaze abyinjiremo neza cyane uyu munsi rero muri kwibaza ngo tugiye kuganira ku yihe nsanganyamatsiko uyu munsi topic y'uyu munsi dufite ni topic imaze iminsi ivugwaho n'abantu batandukanye babasesengura mu buryo butandukanye uyu munsi cyo tugiye kuvugaho ni ese amasezerano y'u Rwanda n'Ubwongereza yo kohereza impunzi abimukira mu Rwanda afite izihe nyungu ku banyarwanda Mbere na mbere duhera kuri ibyo ngibyo ubundi aya masezerano ubwawe urayemera niba ari oya cyangwa yego niyihe mpamvu uhisemo icyo gisubizo Mbo bura rero gusubiza ni ibintu byagiye bingora muri kaminuza gusubiza yego cyangwa oya kubera ukuntu nteye navuze ubushize birangora kwa ko ubufunitse iyo usubije yego cyangwa oya rero ikibazo ariko wenda kubera ko wajemo n'impamvu ntabwo nyemera igisubizo ni oya kubera ko hari ibintu byinshi bidasobanutse byakubiyemo nagiye numva ibitekerezo bya guverinoma y'u Rwanda nkumva ibitekerezo byo mu mitwe ya politiki igiye itandukanye by'abandi bantu ku giti cyabo ariko nkumva byanze bikunze ibiyarimo byo ni bimwe ibiyarimo bavugaga ni bimwe bakavuga ku buryo butandukanye ntabwo rero nange nyemera ntabwo nyemera kubera ko bisa naho harimo akantu katumvikana neza wakwita bajya babyita ryango ni kata ushobora kuba ari kata kubera ko abantu bahungiye ahantu bamaze guhungira ahantu bagiye kujyanwa mu kindi gihugu batakitwa impunzi bitwa bimukira kandi muri bo ni impunzi ubwo rero kumva nyine ibintu bisobanutse aho bahungiye ntibavuze bati ntidufite ububasha bwo
bwo kwakira impunzi sibyo kandi munagungiye uramwakira umuntu yaguhungiyeho ushobora kumuhereza undi muntu kubera kuvuga uti inzu yanjye iratobotse umuntu uri kumuhiga umwanzu umuhiga naturuka ari arahita mubona cyangwa se arahita abona inkweto ze kwako ntamfiteho kuzibika mumfashe abarowe umuhu buhungiro ariko siko bimeze kwako ubwongereza ni igihugu kinini ni igihugu gifite ubukungu buruta ubw'u Rwanda ntago bunaniwe kwakira impunzi no kuzitunga hanyuma kubera iki rero baboherereza u Rwanda kandi bakaboherereza u Rwanda inyito yahindutse ntibakiri impunzi babaye bimukira wagira ngo barimutse bavuye mu bihugu byabo bajya gutura mu Bwongereza Ubwongereza busanga nta butaka bwo kubatuzaho bufite bubwira u Rwanda ati wadufashije kuwo ufite ubutaka abantu bakaza bagatura iwawe kandi natwe mu bivugwa twabuze aho dutura ntitwihagije ntidufite ibyo kurya bihagije ugasanga yo ni ikibazo nizo mpamvu zituma ntayemera ariko mbere y'ibyo byose mu masezerano handitsemo ko ibizabatunga n'ibindi byose bazabihabwa n'Ubwongereza niko naka kakantu misekata ariko baba urumva byose bizaza bize no mu gihugu ariko ibyo ntabwo bizabuza ko igihugu cyakira abantu cyo gikwiye kwakira kuko amasezerano mpuzamahanga kubijyanye no kwakira impunzi hari icyo avuga igihugu uhungiyemo ubundi nicyo kikwakira nk'impunzi ntabwo igihugu uhungiyemo gishobora kugufata nk'impunzi n'ikiranza kigutanga handi kandi ari cyo wahungiyemo ibyo ngibyo ubwabyo biranyuranye ikindi cyo vuga ngo ibwongereza buzahereza u Rwanda ibibatunga ngira ngo ni mu gihe cy'imyaka itanu nyuma y'imyaka itanu bizagenda bite nacyo ni ikibazo bazatura hehe hari umuturage hariya uturanye n'inyubako abo ngabo bazatuzwamo wenda utuye mu kazu kenda kumugaho kagize gute none abone agiye gutuzwa mu igorofa kandi umuturage afite ibitekerezo kuri rya gorofa ryubatswe ku misoro ye yaducacuruza agira gute abone umunyamahanga noneho araje agiye kubaho neza kumurusha kwako igihugu yaturutsemo kiri kumutunga ari kuba mu nzu nziza ari kubona ibyangombwa byose umwana we agiye kujya ku ishuri wenda we yanabuze minerivari nubwo ubu ngubu ngo twigira ubuntu ariko si ubusa kuko burya ikintu cyitwa inyito kirakomeye abantu bajya bakitondera biravuga ngo abantu bigira ubuntu ariko ugasanga cyagiye wigiraga minerivari nibwo wari uhendukiye kuruta ubu wigira ubuntu icyo ni ikibazo gikomeye rero ubundi hari ibintu umuntu areba akabirebesha amaso angahe asanzwe ariko wasesengura ugasanga hari ikindi kintu bigiye bisobanuye mbere na mbere hari umuntu ushobora kwibaza ngo ese ko mu masezerano harimo ko bazohereza impunzi hari umuntu udashobora abimukira nawe urakoze kunyunganira abimukira ubundi banza usobanure n'abantu bari kutwumva abimukira ni bantu ki impunzi ni bantu ki impunzi ni umuntu ufite ibitagenda neza mu gihugu cye hanyuma agahunga ushobora guhunga inzara ushobora guhunga intambara ushobora guhunga hari abo bitanga impunzi za politiki kubera ko ibitekerezo byawe bitisanzwe muri icyo gihugu bakaguhiga kubera ibitekerezo byawe ugahunga icyo gihe uri impunzi ariko umwimukira no mu gihugu imbere haba harimo abimukira ujya wumva ngo kavukire harya abimukira bita gute buriya mu Rwanda hari kavukire ariko n'abimukira sitire wavuye Rusizi nk'ubu ndi umwimukira i Kigali kubera ko navukiye Rusizi ariko simpatuye naje gutura i Kigali kubera impamvu runaka uwo niwe mwimukira donc kuri ba rero bagiye kuza mu Rwanda wagira ngo aho bavuye nta kibazo na kimwe bahafite ahubwo nuko bashaka gukorera ibikorwa byabo mu Bwongereza cyangwa se bashaka gushakira imibereho mu Bwongereza Ubwongereza bagasanga nta mibereho bakeneye ihari ukabwira u Rwanda uti wese wabadufatiye bagashakira imbere iwawe usesengwe wagira ngo niko bimeze kandi siko bimeze hari n'abandi bashobora kwibaza bati ariko ze abantu baje kwakira abantu ha mu Rwanda natwe ntago tubayeho neza uyu munsi mu Nyarwanda abayeho ati kuko hari ababivugaho bakavuga bati ntago tubayeho neza mugiye kuzana abo bantu baze babayeho neza uyu munsi mu Nyarwanda ubundi abayeho ati ubundi imibereho ni ikintu nyine utashyireho mezire uvuge ngo umuntu abayeho neza cyangwa nabi kwakushobora kuvuga ngo uriya muntu abayeho nabi ugasanga wabayeho neza uravuga turi umuntu abayeho neza ugasanga wabayeho nabi nibyo byagiye binateza ibibazo mu bintu byitwa ibyiciro by'ubudehe ugasanga ngo umuntu ngo niba afite inzu ahembwe umushahara runaka ngo najya muri iki cyiciro kandi ushobora gusanga njyewe uhinga hegitari imwe cyangwa se njyewe mwarimu ukorera 40,000 ku kwezi
mbayeho neza kuruta ministri ukorera miliyoni ebyiri ku kwezi. Kubera iki? Ministri akorera miliyoni ebyiri ku kwezi. Ariko mu muryango we harimo umuntu ufite uburwayi bukomeye buri kwezi butwara miliyoni n'igice. Sibyo? Afite abana babiri biga kaminuza arihira yishyura inzu agira gute ugasanga wa mushahara uretse icyubahiro kuba yambara costume kubera umwanya w'icyubahiro afite ariko abayeho nabi kuruta ngiye ukorera mu 40 kwa ko byanjye 40 ndabikorera ariko nta dépenses nyinshi mfite ndanyuzwe amasaose mba ndokipe ku kazi wenda nka nayashora akava mu tundi tuntu ugasanga rero abantu bari kujya kurebera abandi mu mibereho umunyarwanda rero sinshobora kuvuga ngo abayeho ate kwa ko buri munyarwanda afite uko abayeho ne wabisobanura ariko muri rusange noneho ntaga abanyarwanda dufite imibereho myiza ubona rero ikintu cyo wenda katwe kukita ikintu aya masezerano cyangwa ubwumvikane bwabaye hagati y'Ubwongereza ndetse n'u Rwanda ubundi yarakwiye ntiyarakwiye kuko hari abantu umuntu aravuga ati aya masezerano ubundi uburyo bana yakozemo ejo bundi no mu kiganiro dufite hano ku mbarutsa demokarasi umuvugizi wungirije wa leta arimo kurarinda yavuze ko amasezerano ari maremare hari ibyo batarasomamo ngo nabo ubwabo hari ibyo batarasoma bivuze ko nabo bahise bayasinya ejo bundi nabwo uriya Boris ubwo yari ari mu nteko ishinga amategeko baramubajije bamubaza ibibazo byinshi baramubaza bamubaza bati se muzohereza bangahe muzabohereza ryari biki n'ibiki ibyo niba bisubiza eh akabona nabisubizo bihari wowe ibyo bintu ubundi bibonera mu yihendorerwamo yarakwiye cyane yarakwiye ubundi hari ikintu kijya cica abantu cyitwa ikibyihisha inyuma icyo kibyihisha inyuma rero ntabwo gikunda kumenyekana ntabwo gikunda gusobanurwa ariko kiba kizwi na nyirubwite umuntu bagejejeho iyo diru bwa mbere ibyo bavuganye kandi biraye bitari mu masezerano byandi byitwa ikibyihisha inyuma niwe ufite ukuri abashije kuba yabisobanura ashobora kubisobanura ukumva koko yarakwiye ariko kubivugwa kugeza kakanya icyo kibyihisha inyuma kitaraza ari amasezerano ntabwo yarakwiye nkuko natangiye mbisobanura kubera ko icyambere harimo kwivuguruza ni impunzi dene bagiye kugenda arabimukira ugasanga izo nyito kubera iki zivuguruzanya kugeza kakanya rero dushingiye ku bihari ku bigaragara ntabwo yarakwiye mu kiganiro none nandi mu mwubwira cyakozwe na n'umunyamakuru byanze Samuel Becker tunamushimira cyane hari umuvugizi wa leta wungirije arimo kurarinda yaravuze ati nibagera mu Rwanda tuzabacagura turebe impunzi turebe nabimukira ibyo byura bivuga yiye baje gucagurirwa mu Rwanda donko bazaza bazaza bose bambaye igishishwa cy'uko ari abimukira ariko nibagera mu Rwanda babacagure abimukira ukwabo impunzi ukwabyo icyo gihe sazakurikira iki abimukira bazaguma mu Rwanda kubera ko basenya amasezerano no kwakira abimukira impunzi bazisubiza Ubwongereza cyangwa bizagenda gute urumva aho naho washyira akabazo ibyo rero nabyo ubwacyo ni ikibazo nibyaye nyine navuga ko harimo ibintu byinshi bidasobanutse n'ubundi mu bantu bazakirwa mu Rwanda bazaza mu Rwanda bazaba bafite imico itandukanye kandi naha mu Rwanda dufite natwe imico yacu umuco wacu nyarwanda ese bizoroha kuba iyo mico iturutse mu bigo mu bihugu bitandukanye yakivanga n'umuco wo mu Rwanda bigakunda ubundi iyo umuntu avuze umuco aho hantu sinya mpataruka ntagize ikintu mbivugaho ubundi umuco ni iki abantu bakunda kumvira nyine ibintu hejuru nibyo nkunda kuvuga ubushize nabivuze n'ubundi ndabivuga akumurenza wera ibijumba oya bivuze ngo umurenza wera ibijumba nanone ni igitekerano cy'abanyarwanda sinzi numva igitekerano cyari cyo ikintu bashyizemo abantu sesa nuvuga ngo igitekerano ni ibintu byose wakiriye yaba ari inyigisho yaba ari ubutumwa yaba iki ukabimira bunguruko byakabaye ntugira kandi kanturenza ukabifata utyo nyine icyo ni igitekerano akenshi rero ibitekerano birica kumurenza wera ibijumba ni bya bindi abantu bakunda kuvuga ngo abanyarwanda ngo tugira umuco ngo wo kwihomera kwishira niba burayi n'ubivuge niba nkwanga simbivuge ntiteranya ariko ibyo ntago ari byo ibyo ntago ari byo ntago ari byo hanyuma rero umuco ni iki kuri njyewe umuco ubundi ni ijambo nkurirane rikomatanyije inshinga eshatu ariko akaba n'izindi
inshinga ya mbere ni uguca. Uguca bivuga gukomora. Ibyo ukora ubicahe. Ubikomora he bikomora kuri nde. Hakaba nanone guca bivuga kuziririza. Runaka bamuciye mu rusengero. Sibyo se? Runaka bamuciye mu muryango. Hakaba nanone no guca byo kunyura. Waciye kugira ngo ugere hano. Hakaba n'izindi nyito guca iteka, guca igitoki n'ibindi. Ariko izo nyito eshatu zibanze nari mvuze ni ikigaragaza ko niyo abantu bagiye kudefinisa umuco ubundi bisangamo ariko ntibabivuge. Nuvuga ngo umuco buri muco ubukwiye kugira ibyo urahura bya bindi biti bitirano ni ugukomora. Ukagira ibindi ziririza wamagana. Bya bindi biti mizirizo nyine ari byo byo guca byo kwamagana. Na ariko ukagira inzira unyuzamo bya bindi byose warahuye nibyo waziririje ukagira no inzira binyuzamo ukiyubakira no umuco wabyo. Bivuga ko umuco ntukwiye gucira iteka indi mico, umuco ntukwiye kuvumagura indi mico ahubwo ukwiye kurahura. Ukagira ibyo uziririza ukagira nibyo ugumana ukubaka n'uburyo bwabyo bwo kubikoramo bya bindi abanyarwanda byabitanga ubudasa. Uvuga ibyo dukomora handi nibyo tudashaka mu muco wacu tugira inzira yacu kubinyuzamo nibyo bita ubudasa rero n'uwo muco. Rero iyo umaze kumva umuco gutyo byagayise byumvikana ko umuco w'abariya n'umuco w'abanyarwanda ubundi byagakwiye guhura. Ariko kora abantu batabyumva gutyo nyine ntabwo bizahura. Yego. Ntabwo bizahura ushingiye kuki? Ntabwo bizahura kubera ko nyine twebwe tuzi ko abanyarwanda dufite umuco wacu. Umuco wacu tukumva ngo nuwo. Akenshi bijya bikunda guteza impaka ku bintu bijyanye n'imyambarire ngo nguru ya ngongo yisho umuco ngo yageze gute. Sibyo uzasanga wamwimukira bavuye mu gihugu cyabo kubera ko iwabo hateye cyangwa se mu muco wabo kwambara hejuru wenda ntibirimo. Yaba umukobwa yaba umuhungu kandi iyo mico iriho. None nagera mu Rwanda abaturage batangira ivumbure baturaha muntu yasaze tuno nondebera ibintu batuzaniye mu Rwanda usanga ibyo nabyo biteje umwiryane. Ariko abantu bumvisha umuco muri iyo nyito abanyarwanda bakabaye bazemera bazakira imico yahandije ariko ntibayirahure niba babona itajyanye n'umuco wabo bakayitsindira bya bindi bita guca nyine byo kuziririza ariko bakayemera bamara kuyemera nabo bakagaragaza umuco wabo nuvuga ngo umuco wabo ukabana n'umuco w'abandi. Nanone turibanda ku kiganiro cyagiye n'ibiganiro byagiye bikorwa mu bice bitandukanye ari aho bibajije bati ese ko ari amasezerano y'imyaka itanu nyuma y'iyo myaka itanu bazajya he? Nanjye nakibajije ubona bizagenda bite nyuma y'imyaka itanu bazaba bamaze kororoka. Hari abazabyarana n'abenegihugu b'abanyarwanda, hari abazabyarana na bene wabo, hari abazabyarana n'abandi banyamahanga bari mu gihugu ko dufite n'abandi benshi. Uwo wose ni umutwaro leta ije kwikorera ariko ntibyari navuze ngo hari ikibyishe inyuma. Wasanga ibyo byo kuvuga bizatunga abo bantu Ubwongereza bwemeye wasanga hazasaguka ibyarera abo bantu bandi baziyongeraho cyangwa bizakemura ibyo bibazo bizavuka nyuma yaho ibyo ntitubizi wasanga bihari koko. Ariko dugendeye kubivugwa n'ibiriho urumva ko nabyo ubwabyo ni ikibazo nyuma y'imyaka itanu bizagenda bite? Niba dufite ubutaka butoya abo bazavuka bazatura hehe? Niba mu mashuri harimo ubucucike abo bazavuka n'abo bazaba baje kuko hari abafite abana bagira gute baziga mu mashuri nono n'abo mu gihugu imbere amashuri bafite atabahagije urumva rero uwo ni umutwaro leta ije kwikorera. Ariko uri muri divu wasanga azi uburyo atari umutwaro keretse aramutse abisobanuye twese tukumva ko nta mutwaro urimo nta kibazo tukirimo tukumva ko ari inyungu kuko n'insanganyamatsiko yavuga ngo bifitiye inyungu abanyarwanda kuri aka kanya ndabona ntayo. Ariko wasanga ihari kugeza igihe turacyategereje neza kugeza igihe ibyo batarasoma bavuga wenda bazabisoma bakabidutangariza kuko bamaze gusinya nize bazabisoma gute ariko uwasinye we azi ibyo yasinyiye uwo wavuze ko atarabisoma cyataramara kubisoma niba utarabisoma n'abandi natwe twese igihe tuzasanga koko byari bikwiye tuzongera twivugurure tuvuga ati koko bya bintu byari bikwiye. Ariko kuri aka kanya kubiriho kubivugwa kubihari ntabwo bikwiye rwose. Hari ibindi bihugu byagiye bigira abimukira bagiye babijyamo ndetse bakanatera n'imbere bakaba ugasanga nyine igihugu giteye imbere kubera ko haje abimukira bafite ubumenyi runaka, haje abimukira b'abaganga, haje abimukira babubatsi b'aba injiniyeri bazi gukora ibintu byiza cyane. Kuko umwimukira ni umuntu ubundi ujya ahantu afite n'ubushobozi bwo kuba yabaho hantu kandi yijyanye ku giti cye agiye gushakira imibereho ahandi hantu
Kanu. Ari ijanye ntaga jyanwe ntago bamuteruye bati dufashe. Kuko warabyumvise no muri abantu hari nabavuze bati tuziyahura kugira ngo tujye mu Rwanda. Urukumva icyo nacyo ni ikindi kibazo. Abo bimukira bataye gutyo bavugaga no mu Rwanda barahaje. Kugira ngo umuvugizi wa guverinoma yatanze urugero kuri nyirisima supermarket ifite ama supermarket henshi mu gihugu akavuga ati bagiye baza akagira icyo bakora ariko si rwo rwego bari abajemo kuko barazanywe ntago baje nibarabimukirizwa nibara sinzi uko wabyita kuko umwimukira nyine ni umuntu wimutse ugiye gushaka imibereho ahandi no mu Rwanda turabafite ariko ntago bigeze baza muri ya cadre bari abajemo hari inzira nyinshi bagenda bacamo iyo bajya muri ibyo bihugu byo hanze kuko bahirenga n'ibihugu byinshi bamwe baranapfa bamwe batanga n'amafaranga kugira ngo bagire aho hantu bikarangira babazanye mu Rwanda ese utekereza mentalite yabo cyangwa uburyo bazaba bari kwiyumva ubwo bazaba bagaruwe muri Afurika none by'umwihariko mu Rwanda umva imyumvire yabo izaba ari iyihe mu gihe ukoze neza kuko bari abantu bajya muri aba bihugu akenshi suko wabahunze ibibazo biri mu bihugu byabo ahubwo ni ya myumvire natwe n'urubyiruko rw'abanyarwanda dufite ukajya kumva muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika wakugezayo ukumva iburayi babayeho gutyo babayeho neza ukumva niyo wajya kuba umuyede niyo wajya kuba umukarani hariya hantu ariko hari ubuzima burenze ubw'iwanyu icyo gihe rero kubera ko utazajya gusaba pasiporo ngo bayiguye kubera impamvu kujyanye cyangwa se udafite uburyo usobanura uzaca mu nzira zitemewe zififitse izo nzira uzacamo ariko wowe mu mutwe harimo kugiye gushaka imibereho none ugezeyo baragufashe bati genda mu Rwanda kandi mu Rwanda ntabwo wigeze watekereza ntabwo wigeze wumva muri wowe ko mu Rwanda hari imibereho urumva wowe mu mutwe wawe harimo ngo bamvukije imibereho banjyanye mu rupfu ari nayo mpamvu nyine harimo bamwe muri bo bavuga bati aho kugira ngo tuzabe mu Rwanda basi tuzaniyahura icyo rero ni ikibazo gikomeye ntabwo rero isi ntabwo ikwiye gushakira igisubizo cyabimukira mu kubafata bakaba ibindi bihugu ahubwo bakwiye kwicara bakareba bati kubera iki abimukira bakomeza kubaho kubera iki abantu bakomeza gushyira ubuzima bwabo mu kaga bahunga imibereho y'iwabo bajya gushaka imibereho ahandi icyo gisi kicara ikabishakira igisubizo bashaka akavuga bati umuntu ushaka gutura ibunyanaka aruzuza ibi n'ibi cyangwa se akajya izindi ngamba zishoboka ariko ibintu byo gufata abimukira baje gushakira imibereho iwanyu kubera ko bayihabona ugahita ubafata sinzi wenda niba nabyita bugwate cyangwa iki ku mbarago uti nimugende hariya icyo gihe ni ikibazo ni ugufata ahubwo umutwaro wari wikoreye ukawikoreza undi wirengagije nawe umutwaro yikoreye uyu munsi rero nyuma yaho byose byavuzwe amasezerano agasinywa hari ibihugu ndetse n'imiryango byabyamaganye bikavuga biti ibyo bintu ntibishoboka ntibibaho nibibi ni nibara ngo ni ikintu kibi bakoze abandi nabo nibatinya kuvuga ngo iryo ni icuruzwa ry'abantu human trafficking uwo bivuga iki kubiri iyo ngibyo by'icuruzwa ry'abantu kuko numva umuntu bara kuri buri munsi hari amafaranga okay nabimukira ubwo bazaza arabimukira kuri buri mwimukira hari amafaranga leta y'Ubwongereza izamugenera noneho ayo mafaranga hari amafaranga leta y'Ubwongereza yajya gitanga mu Bwongereza iwabo niba yajya gafata wenda miliyoni y'idolari ku mwimukira wenda reka wenda tuvuge wenda cyangwa 500,000 noneho ageze mu Rwanda kuri bya 500,000 bamutanzeho 300,000 urumva basigaranye 200,000 ibyo bintu batangiye kuvuga ngo ni ibintu by'icuruzwa ry'abantu wo bivugaho iki noneho muri iyo sante nyine rega ibyo bavuga barashingira ku biriho si byo no kubigaragara ku biro no kubigaragara n'ubundi nyine ni icuruzwa ry'abantu si byo se ni icuruzwa ry'abantu kubera ko harimo inyungu zumvikana ko u Rwanda rushobora kuba rukeneye muri abo bantu tukumva rero izo nyungu arizo ziri imbere kuruta kuvuga ngo hari ubuzima bwanyu bugiye kurokoka si byo se nubwo ushobora kurokora ubuzima bw'umuntu abishaka cyangwa atabishaka ariko kubigaragara hariya ntago ari ubuzima bwabo buraje abantu ishinga ahubwo ni inyungu kubyita rero icuruzwa ry'abantu ntanga wabuciye amabere kuko nibyo biriho kugeza igihe tuzumvishwa tukumva ko atari icuruzwa ry'abantu kuko birashoboka ko uyu munsi ushobora kuba wumva ibintu ni ukubera ibiro ariko ukazagenda ubyumva gake gake nta wamenya sinzi ariko ntago niteze ko ibintu bizagira igihe bikumvikana hari gahunda wenda mu minsi ishize igihugu cyacu cy'u Rwanda ndetse n'Ubwongereza ntago bari bameranye neza
ariko uyu munsi bisanga byangiye bigasubira mu buryo dufite uburyo ambasaderi w'u Rwanda mu Bwongereza bari batangiye kumunuganuga bashaka ko agenda uyu munsi rero kuba iyo diru yaraje kuko tuyita diru kuko namasezerano ubundi ni diru mu Kinyarwanda iyo diru rero ni diru mu ndimi z'amahanga iyo diru yabaye gutyo ese nta kuntu kuko baravuga bati nibyanga tuzabijyana mu nyiko inyiko nizisanga atari bya amasezerano ahagarikwe ese ntiyaba ari strategie ya leta y'igihugu cyacu cy'u Rwanda yo kuzahura umubano w'ubwongereza ndetse n'u Rwanda kabari ni y'ubwongereza yo kuzahura umubano n'u Rwanda kugira ngo noneho uyu munsi niba ambasaderi w'u Rwanda yatangiye kuvugwa nabi mu bwongereza none byongere bigarura isura ibyo bintu bivuga hiki erega abanyarwanda cyangwa se abanyafrika muri rusange dukwiye gukanguka kubera ko hari icyo abanyarwanda bijya bita guca umuntu muri humye guca umuntu muri humye ni ukumufatiranya n'intege nke ziwe ukahaprofitira ukashakira inyungu niko guca umuntu muri humye rero abanyafrika iri humye ryacu aho rishingiye ni ku bibazo dufite by'ubukene icyo ni icya mbere kandi twakeneshejwe na bari yabakize kuko bakijijwe n'icyari umutungo wacu ariko abakije kwa koko yadusinziriye stiri n'uyu munsi turacyasinziriye ariyo mpamvu bashaka kudufatiranya n'ubukene n'ibibazo dufite bagakomeza n'undi kutwikoreza indi mitwaro kubera ko icyo cyo kuba u Rwanda ruri mu bihugu bikishakisha bijyanye n'iterambere cyangwa se kiri mu nzira y'amajyambere nawe ushobora kuri umukuru w'igihugu cy'u Rwanda wakwigira diru neza ukavuga ariko aho harimo imihanda ingahe uziko harimo ibibuga by'indege bibiri uziko harimo ibikorwa remezo bingana gutya icyo ukakirebaho icyo gihe nta kosa kubera ko wowe bisa naho uri kureba inyungu y'igihugu cyawe ariko hari ahantu utageze kuko barashaka kugufatira muri rya rihumye ryawe ibyo ubura nyine nibyo bari bashaka kugufatiraho ubwo mbese ni ubukoroni mu bundi buryo n'ubukoroni nyine bwahinduye isura noneho ugasanga umubano w'u Rwanda n'ubwongereza ntumeze neza ariko ubwongereza burana ko buri kubihomberamo akavuga ati noneho kugira ngo abanyarwanda babone ko tutabanze n'inzira nziza yo kuzahura umubano wacu n'igihugu cyabo reka tubakinishe idiru kubera ko ikintu cya mbere bari bite babonamo ni inyungu nta mafaranga kubera ko batayafite uyivuze abanyarwanda ushatse kuvuga iki nashatse kuvuga igihugu cy'u Rwanda ese ni igihugu cyose cyabigizemo uruhare sa ntabwo ari igihugu cyose ariko niko byitwa kubera ko iyo uri umukuru w'igihugu uhagarara igihugu cyawe iyo rero uvuze iyo kuko n'ubu ntago bavuga ngo perezida wa Repubulika y'u Rwanda yasinyanye amasezerano n'ubwongereza bavuga u Rwanda leta y'u Rwanda yasinyanye amasezerano n'igihugu cy'ubwongereza ubu ni ukuvuga ngo aya masezerano umuntu yashyizeho umukono ubwo yari afite ukuboko kwanjye ukuboko kwawe ukuboko kundi ubwo ni nyine n'u Rwanda rwari gusinya amasezerano ubwo Jean Paul nayasinyeho n'undi yasinyeho uvuga ngo rero ni abanyarwanda nyine twayasinye ndumva byumvikanye neza cyane kandi birasobanutse ibyo usobanuye mu kuri iyi ngingo Jean Paul reka tuzashaka undi mwanya none twishyure tuganire tubiciyeho ariko turagira ngo ni ingingo n'izindi zizagenda zisobanuka wakoze kwitabira ikiganiro cyacu uyu munsi namwe mwakoze cyane ndabashimiye reka tubabwire ngo iyi imbarutsa demokarasi